turabasuhuje bakundwa mukunda gukurikirana ibiganiro bica kuri Jabingere TV. Tubashimiye ko umunsi ku munsi mutwereka ko mudukurikirana. Hari abantu bagiye batubaza ibibazo byinshi bitandukanye, ari byo bijyanye n'urugendo rw'umukristo. Benshi bakavuga ngo ibi ntitwabigeraho kubera ko duhura n'ibi, ibi ntitwabigeraho kubera ko dufite ubukene, ibi ntitwabigeraho kubera ko dufite intambara, dufite abaturanyi, mu matorero yacu bimeze gutya, turarwanywa cyane iyo tufite gutya kwizera kumeze gutya. Ibyo biduhindukira urugamba. Ibyo nibyo bisubizo rero tugiye kubasubiza muri uyu mwanya. Mugumane natwe kugira ngo badacikanwa. Imana itugirire neza. Tugiye kuvuga rero ku rugendo rw'umukristo, mu nzira anyuramo, inzira imugeza mu bwami bw'Imana. Ese urugendo rw'umukristo rumeze rute? Imana itugirire neza. Muri uru rugendo habamo intambara, habamo kurwana, ariko kandi uko kurwana ntabwo ari ukurwana rw'umubiri gusanzwe. Ntabwo turwana nk'abadafite intwaro, ahubwo dufite intwaro z'uburyo bwinshi butandukanye. Ahubwo izo ntwaro tuzikoresha dute? Imana itugirire neza. Mbere y'uko winjira mu rugamba, mbere y'uko winjira mu ntambara, umwami Imana abanza kugutegura, akabanza kugutegura kuri buri kamwe kose. Azahura n'iki? Azahura n'izuba ryinshi. Yakora iki muri iryo zuba? Inzira yawe yose iba yateguwe, ahubwo wowe icyo usabwa, uba usabwa kuba maso kugira ngo umenye buri kintu cyose ukuri bugikore. Uyu munsi rero turifashisha ijambo riri mu Bacamanza ibice 6, kaduhere ku murongo wa 25. Iki gitabo cy'Abacamanza uze kugisoma uhereye kuri ibi bice 6, kuko muri iyi nyigisho tugiye kwiga, tugiye kwibukiranya ariko twifashishije urugero rwa Gideyoni. Uyu mugabo Gideyoni niwe tugiye kuganiraho kugira ngo tubashe gusobanukirwa urugendo rw'umukristo. Ese umukristo, kwitwa umukristo, kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ayobora ubugingo bwawe, ayobora ubuzima bwawe. Hari abantu benshi rero bamara kwatura agakiza bakavuga ngo nemeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye, ayobora ubugingo bwanjye, abe umwami wanjye. Noneho bamara kwatura ayo magambo bakibagirwa ko nimba ari ukuyoborwa n'uwo mwami wakiriye, usabwa kumenya amakuru ye ya buri munsi y'icyo gushakaho. Abantu benshi rero bumva ko kuba bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ubwo biba bihagije. Ntabwo bihagije, ahubwo nanone kandi ukwiye kuba hafi y'uwo mwami kugira ngo akubwire amabanga y'icyo ukwiye gukora. Yesu atugirire neza. Muri iyi nzira y'agakiza hano muri iyi si, ijambo ry'Imana rivuga ngo mu isi si iwacu. Bivuga ngo abakristo hari aho bateguriwe kuzajya mu bwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo rero niba muri mu gihugu kitari icyanyu, icyo gihugu murimo kugira muzagikurwemo mwimukira ahandi hantu, hari ibyo musabwa gukora, hari uburyo musabwa kugenda, hari amabwiriza musabwa kugira ngo mubashe kwitwara neza, muzagera aho mugomba kujya. Imana itugirire neza. Kuba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ntabwo bivuze ko intambara zihagaze, ntabwo bivuze ko ubukene bwawe buhagaze, ntabwo bivuze ko ibikuremerera bihagaze. Biracyariho kuko uracyari muri iyo si. Imana itugirire neza. Kandi hari aho kwitegurira kuzajya gutura n'umwami wawe, kuko ari byo yaguteguriye. Tugiye gusoma rero ibice 6 Abacamanza
umurongo wa 25 niho duhera. Haravuga ngo nuko ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati enda imfizi ya so ntoya wende n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, maze usandaze igicaniro so yubakiye Bali, uteme Ashera iri hafi yacyo, maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubatsweho igicaniro, ubyitondere, kandi wende imfizi ya kabiri uyitambeho igitambo cyoswa, ucyosheshe inkwi za Ashera uri buteme. Mana itugirire neza. Ni ukuvuga ngo aya magambo turimo tuganiraho nababwiye ko turi bwifashishe iyi nkuru y'umugabo witwa Gideyoni. Uyu Gideyoni muri kiriya gihugu cy'iwabo hari harabaye ubuhenebere, nk'ubuhenebere buri muri iyi minsi, haba mu matorero, haba mu bantu batandukanye, haba mu gihugu. Ubwo buhenebere bwari buriho icyo gihe mu gihe cya Gideyoni, ni nabwo turi guhura nabwo na n'iyi saha. Mana itugirire neza. Ubu buhenebere bari barimuye Uwiteka Imana. Iyi Mana yari yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Bari barembejwe n'uburetwa, bari bafite ibibazo bikomeye cyane. Noneho muri ibyo bibazo byari bibakomereye, Gideyoni, kuko nubwo tutasomye ahabanza, marayika waje kumusanganira yaramubwiye ngo uraho wa munyembaraga we ugira n'ubutware. Uyu Gideyoni yari arimo asekura ingano yihishe, kandi abamidiyani bari babamereye nabi cyane. Muri icyo gihe cyabo abamidiyani barazaga bagasiribanga ibintu byabo, bagakora ibyo bashaka, kuko nta mbaraga Abisirayeli bari bafite zo guhangana n'abamidiyani. Yesu adufashe. Ni nk'uko nawe nta mbaraga mufite zo guhangana n'abiyita abakristo kandi atari bo muri iki gihe. Nta mbaraga mufite. Mukwiye kwegera Imana rero kugira ngo ibahe ububasha, ibarangire inzira n'iki mwakora muri uru rugendo rujya mu ijuru. Ntabwo ari uguhangana ukoresheje imbunda n'amasasu, ntabwo ari uguhangana ukoresheje amakofe. Oya, musenge, mubane n'Imana, ibahishurire amabanga. Yesu atugirire neza. Uyu mugabo Gideyoni rero, kuko yari azi iryo banga ryo kuhamagara Imana, ryo kuyibaza uko akwiye kwitwara mu gihe agezemo runaka, Imana nayo ikintu yahise ikora, yahise itangira kumubwira amabanga. Dore bikore gutya, genda ufate igicaniro cya Bali ugisenye, ufate inkwi zacyo uze kuzosesha icyo gitambo cy'iyo mfizi ya so. Mana itugirire neza. Abakristo benshi rero bibwira ko kurwana intambara, kunesha Satani, ari ukujya kure y'ibikorwa bye. Oya, hari igihe biba ngombwa ko urwanira hafi y'ibikorwa bya Satani. Hari igihe biba ngombwa ko urwanira hafi y'umurongo Satani ari gukoreraho. Icyo gihe rero nta bundi buryo uzabikoramo uretse kuba ufite intwaro zose z'Imana, kugira ngo ubashe kumenya n'iki ukwiye gukora, n'iki n'ugute nkwiye kwitwara, n'igute nkwiriye gutera intambwe. Ibyo ngibyo bizagufasha kugera aho Imana ishaka kugera. Imana itugirire neza. Uyu Gideyoni rero, Imana imugira inama y'ibanze
iramubwira ati muri ibyo bikorwa ndashaka kwirukana abamidiyani, nimara kubirukana mbakure hafi yanyu, ariko biragenda gute? ndakoresha wowe kandi nkoreshe n'ibyo ufite. Yesu atugirire neza. Abamidiyani babananije igihe kinini. Abamidiyani bitwazaga, bari bafite ibikoresho bitandukanye, bari bafite ibikoresho byose bisaba urugamba rw'uyu mubiri, ariko ntabwo bari bafite ibikoresho byo mu mwuka. Mana tugirire neza. Hari ingabo z'ijuru rero zijya zirwanana n'abakristo, ariko abakristo batabizi, abakristo bari mu mwijima, abakristo barangariye ibintu bitandukanye, ntabwo bashobora kumenya ko hari intwaro bafite Imana yabateguriye, hari uburyo Imana yabahaye bwo kwitwara mu gihe cy'intambara, mu gihe cy'ibigeragezo. Ntabwo barabimenya. Mana tugirire neza. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo mu bikombe n'imisozi niho duca tujya ibwami. Tuvuga ngo hari aho bidusaba kumanuka, hari aho bidusaba kuzamuka, hari aho bidusaba guhagarara, hari aho bidusaba gutega ubwato, hari aho bidusaba mbese buri kintu cyose mu rugendo nyine uragisabwa. Mana tugirire neza. Uyu Gideyoni rero arangije, Imana iramubwira ngo icyo gicaniro numara kubaka igicaniro cy'Uwiteka iruhande rw'icyo cyaho Bali yari yubakiye, hari andi mabanga yamubwiye y'uburyo agomba gukoramo. Yesu atugirire neza. Ibyo rero reka twihute. Noneho mu gitondo baje kureba basanga cya gicaniro cya Bali cyakuweho. Yesu atugirire neza, kuko ibyo byakozwe nijoro. Imana yamugiriye inama yo kubikora nijoro. Ndagira ngo mwibutse we mu Kristo, nubwo Imana ifite imbaraga, ifite ububasha bwo gukora icyo ishaka, ariko ntabwo ari ngombwa ngo bishyire ku mugaragaro, kuko ububasha ifite n'imbaraga ifite ntabwo ari byo kwirata. Uzareba umuntu ufite icyo afite, ntashobora kwirata, ntashobora kwishyira hejuru, kuko ibikorwa bye birivugira. Nta mpamvu n'imwe rero. Imana iramubwira ngo agende nijoro, agende nijoro. Mbese urugamba rwa Gideyoni, urugamba rwo kurwana n'abamidiyani rwatangiye muri iryo joro. Yesu atugirire neza. Arangije mu gitondo, abantu barabaza ngo mbese ninde wacenye iki gicaniro? Noneho ubwo tayari, kuko urugamba rwo mu mwuka rwahereye ahiherereye, baperereza amakuru, baza gusanga bamenya ko ari Gideyoni wakoze bya bindi, ariko abantu ntabari bahari, ariko bakoze iperereza, bakora ubushakashatsi, basanga ari Gideyoni mwene Yowasi. Noneho rero urumva ni ibintu byemerwaga n'abantu bose. Icyo gicaniro cya Bali cyatambirwagaho n'abantu bose. Urumva hari intambara ikomeye kuri Gideyoni. Imana tugirire neza. Ariko kuko Gideyoni yari yumviye Imana, Imana ikoresha se. Aravuga ati ninde ushaka kuburanira Bali? Niba ari Imana muyireke yiburanire. Ubwo tayari Bayali yatangiye gutsindwa. Imana tugirire neza. Mwene data, we wambajije ikibazo cyo kuvuga ngo ese ngo uve mu itorero ryawe. No, wiva mu itorero ryawe, guma mu rusengero rwawe, ahubwo komeza usenge Imana. Irakwambika imbaraga muri icyo gihe urimo. Imana tugirire neza. Gideyoni rero arabwirwa ngo nako ise aravuga ngo nimba muri mwe hari ushaka kuburanira Bali, n'aba ari we bafata. Yesu atugirire neza. Icyo gihe cyari igihe gikomeye, cyari igihe kidasanzwe,
cyari igihe giteye ubwoba. ako rero reka tukita akayesikariye ka mbere k'uyu mugenzi urimo kujya mu bwami bw'Imana. Mu by'ukuri uyu Gideyoni yatanze umwanya wo kumvira Imana gusa, atanga umwanya wo kugisha inama Imana. Yesu atugirire neza. Yabanje gusekura ingano yihishe, ariko akumva ko Imana itabibona. Bivuga ngo muri uko gusekura ingano, uyu Gideyoni ntabwo yagize ririya shyaka gusa, ahubwo yababazwaga n'ibintu biri kubera mu gihugu cye, kandi hari amateka y'ibyo Imana yabakoreye. Uko ababazwa nabyo niko Imana nayo igenda imugenderera, ariko mu buryo atazi, ikomeza imwongerera umwete. Ni gute wabikora? Muremamo kwizera, wabigenza gute? Agasekura ingano yihishahishe. Imana itugirire neza. Umunsi umwe rero Imana iramwiyereka, iramubwira ngo uraho wa munyembaraga we, ugira n'ubutwari. Mbibutse uyu Gideyoni kugira ngo agire iryo shyaka, nta jwi ry'Imana yari yarumvise, nta makuru n'amake yari afite y'icyo agomba gukora. We muri we yamenye ibyo Imana yakoze, amenya icyo Imana yashatse ko bakora Abisiraheli, amenya urugamba Imana yabarwaniriye ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa, amenya amateka y'intambara zose bagiye bacamo, amenya amateka y'ukuntu Imana yarwanyije Farawo, umwami wari ukomeye cyane mu isi. Yesu atugirire neza. Amaze kumenya izo nkuru zose, aravuga kuko Imana itaturwanirira. Yesu atugirire neza. Akagira ibyiringiro, vuga ngo amaherezo hari icyo Imana izongera gukorera ubwoko bwacu bwa Isiraheli. Yesu atugirire neza. Mu maherezo hari icyo Imana izakorera ubwoko bwacu bwa Isiraheli. Mu maherezo hari icyo Imana izakorera ubugingo bw'abayizera. Ese bazapfa gushiraho gusa? Oya, ntabwo bazashiraho. Bazababazwa, bazananizwa abakristo, ariko ntabwo bazigera bagira icyo baba. Imana itugirire neza. Ntimugatinye ibyica umubiri bitabasha kubicira ubugingo. Ubugingo bwanyu nibwo bufite agaciro. Imana itugirire neza. Igihe kigeze rero, Imana iramubwira ati Gideyoni, ufite imbaraga ziri muri wowe. Hari imbaraga nagusizemo ubwo watangiraga kugira ishyaka. Yewe mu Kristo, hari imbaraga Imana yagushyizemo ubwo watangiraga gushaka gutangira uru rugendo rw'agakiza, ariko uburangare bwawe bwatumye izo mbaraga utazikoresha, bwatumye izo ntwaro utazikoresha, birangiye zisa naho zikubereye imfabusa. Ariko muri uyu mwanya izo ntwaro zawe ziracyabitse mu kabati kawe, ako kabati k'umutima wawe, izo ntwaro ziracyarimo. Imana itugirire neza. Izo ntwaro ziracyarimo, kandi ugomba kuzirwanisha kugira ngo utsinde intambara. Ni wowe Imana izakoresha, ntabwo izakoresha uriya cyangwa uriya. Yesu atugirire neza. Mu rugendo rw'umukristo nakubwiraga ngo icya mbere ukwiye kumenya amakuru uhabwa n'Imana, kandi ikindi cya kabiri ukumvira Imana, kuko nutumvira Imana niyo esikariye yawe yo kuneshwa. Imana itugirire neza. Gerageza kumvira Imana. Imana izakorana nawe mu buryo butandukanye. Twihuse rero,
uyu Gideyoni mwene Yowasi atoranya ingabo ngo bajye kurwana, ariko ngo haje ingabo nyinshi cyane. Muri izi ngabo hari harimo ibyiciro bitandukanye, hari harimo abakomeye, hari harimo abanyabwenge, hari harimo abaswa, hari harimo abashaka ubutunzi, hari harimo abantu bashaka ibintu bitandukanye, ariko noneho hari harimo n'abazaca intege Gideyoni. Yesu atugirire neza. Muri iyi ntambara rero abo bantu bamaze kuba benshi, Gideyoni arongera agisha inama Imana, iramubwira ngo aba bantu bakabije kuba benshi. Yamubwiye ngo bakabije kuba benshi gusa, ntabwo yigeze imubwira ibanga ry'ikintu kigiye gutuma agabanya abo bantu, kuko urumva hari harimo amatsinda atandukanye. Hari harimo abadashaka ko iyo ntambara irwanwa ngo itsindwe, kuko hari harimo abantu bafite inyungu cyane kuba abamidiyani bari muri icyo gihugu cyabo. Imana itugirire neza. Hari abantu bafite inyungu cyane kuba imikorere ya Satani iri mu itore, iri mu bagenzi bajya mu bwami bw'Imana. Yesu atugirire neza. Noneho rero igihe kirageze ngo Imana ikorane nawe, igabanya abo bantu, igabanya izo ngabo. Yesu atugirire neza. Gideyoni uyu nguyu Imana iramubwira ngo namanuke ku kagezi, amanuke ku kagezi agabanye izo ngabo, ariko akoresheje sisitemu y'ubwenge ahawe n'Imana. Imana iramubwira ngo abanywa amazi gutya ubashyire iruhande, abanywa amazi gutya ubashyire iruhande. Ariko ubwo ni ubwenge bw'Imana wowe udashobora gutahura. Uko niko n'abakristo ba nyakuri bazajonjorwa mu bantu batizera Imana. Ese niki kiguteye ubwoba? Hari umunsi uzaba umwe ubone ko ishyaka wagiraga muri uru rugendo rujya mu ijuru, umubabaro wababazwaga n'ibiri gukorerwa muri iyi si, biri gukorerwa muri Sodomu, hari igihe kizagera Imana ikwereke ko ibyo wakoze ukwiye kubihemberwa. Imana itugirire neza. Iyi ntambara rero ntabwo yarwanywe n'abantu batizera. Bariya abantu burya basigaye ni abantu bahoraga bababazwa nabo n'ibyo bintu biri kubera mu gihugu cyabo bikozwe n'abamidiyani. Aba bantu bahoraga bababazwa nabyo, ariko kuko nta jambo bari bafite mu gihugu, ari nta bubasha bari bafite mu gihugu, ari nta mbaraga bari bafite mu gihugu, ibyo byose bikagenda bituma ntacyo bashobora kuvuga ngo cyumvikane. Imana itugirire neza. Mukomere muri uru rugendo rw'agakiza. Umunsi uzaba umwe mbone ko mutibeshye. Imana itugirire neza. Aba bantu ntago bari bazwi, bari bari mu byaro, abandi bari mu mujyi, ariko abo bose kubera Imana ari nyabwenge, ari nyembaraga, iravuga ati uru rugamba rugomba kurwanwa n'abantu banjye. Yesu atugirire neza. Ati genda ku kagezi kwereka abantu utaruzi, ariko muri kumwe, reka mbakwereke. Kubera iki? Aba bantu hari uburyo Imana yari iri gukorana nabo mu ibanga. Hari amabanga yari yarababwiye ko abamidiyani igihe kizagera bakagenda. Ayo mabanga rero niyo bagiye gukorana nabo. Hari icyo Imana yababwiye, abamidiyani turabanesheje. Okay, Imana yari yarabivuze. Izo ni imbaraga ku bizera, izo ni imbaraga ku bakristo b'ukuri, izo ni imbaraga ku bakristo bari maso. Ariko ku bantu batari maso, bari mu bitotsi, ibyo ntabwo bizabakomeza, kuko bazabona Imana inesheje agakaritsiye kamwe, bazabona Imana inesheje umuntu umwe,
bavuge ngo nuko twakoresheje ubwenge bumeze gutya. Kubera iki Imana itabikoze tukiri iwacu mu rugo, ahubwo ikareka tukabanza tugahaguruka? Kuko ubwenge bwabo naho buri. Ariko abakristo ba nyakuri, ikintu cyose Imana ikoze, barakimenya. Igihe cyose ikintu kizaba ukumva nturi gusobanukirwa icyo ari cyo, uzamenye ko ufite ikibazo muri wowe mu gakiza kawe. Imana itugirire neza. Abo bantu rero, iyi ntambara ya Gideyoni barakomeza, imaze kubatoranya. Muzi intambara ukuntu yagiye irwango. Hari aho yageze irababwira ngo bafate imuri n'ibibindi. Barangije babikubitira hasi icyarimwe. Ako kanya urugamba ruba ruraneshejwe. Imana itugirire neza. Niki kiguteye ubwoba? Niki kiguhangayikishije? Ikibindi ku macumu, ikibindi ku muheto, mu bwenge bwawe ntacyo cyakora. Urimo urakoresha imbaraga nyinshi kuko udafite amabanga y'ubwami. Urimo uracurisha imiheto myinshi, bikagutwara amafaranga menshi, bikagutwara imbaraga zidasanzwe, bikagutwara ibintu bidasanzwe. Ariko ni ukuri mu burangare, uri mu bujiji bwo kugisha inama Imana. Imana itugirire neza. Yesu ashimwe cyane. Gideyoni yari afite intambara y'ibifatika, ariko wa mukristo we, wowe ushobora guhura n'intambara y'ibidafatika. Ushobora guhura n'intambara y'amagambo muri karitsiye utuyemo. Ibyo byose ni ibitero Satani akugabaho, kuko ari kubona neza aho witegura kwinjira, ari kubona neza imbaraga ugiye gufata, ari kubona neza imbaraga ugiye gusingira. Niyo mpamvu ari kugushaka kuguhagura kugira ngo ucike intege mu rugendo. Wicike intege, wibabazwa n'ibikubaho. Nirwo rugendo turimo. Imana itugirire neza. Iyo rero wacitse intege mu rugendo, uciwe intege n'ibyo ubona, ntabwo utera intambwe ngo bikunde. Imana itugirire neza. Imana itwiteho. Turabashimiye kubw'uyu mwanya muduhaye. Turabashimiye kubw'iyi minota mwakurikiranye aya magambo twabagezagaho. Imana ibahe umugisha. Ukuri kuranyagirwa, ikinyoma kikugamishwa. Ukuri kuranyagirwa, ikinyoma kikugamishwa. Ibi bintu mbonye ni ibiki ko bimbabarije umutima? Ukuri kuranyagirwa, ikinyoma kikugamishwa. Ukuri kuranyagirwa, ikinyoma kikugamishwa. Ibi bintu mbonye ni ibiki ko bimbabarije umutima? Ijambo ry'Imana niko kuri, naho Rusifero
n'abashwaza bose. Ijambo ry'Imana niko kuri, naho Rusifero ni se w'ibinyoma. Abamukorera ntibakunda ukuri, ariko ukuri kuzabatamaza, kuzana abashwaza bose. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho, kandi kiyogoje isi yose, kandi kiyogoje isi yose. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho, kandi kiyogoje isi yose, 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 kandi kiyogoje isi yose. Ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera. Nyamuneka muntabare, nyamuneka muntabare. Na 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 na. Ukuri kuzagutamaza, ko ntikujya kwiha akabanga. Uramponda sinoga, imyaka ishaka iba myinshi, wubaka ku musenyi, wibwira ngo biraje, bijya he byo kajya, wibwira ngo uragiye, ujya he wo kajya. Ababizi baragukwena, abandi bakakunyega, kuko ntibifashe, kuko ntibifashe. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho, kandi kiyogoje isi yose, kandi kiyogoje isi yose. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho, kandi kiyogoje isi yose, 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 kandi kiyogoje isi yose. Ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera. Nyamuneka muntabare, nyamuneka muntabare. Na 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 na. Inkuru nyinshi zikugeraho zikubwira ngo ukunda ukuri, gucumbikira nyamuneka kurakiza, ariko ntubikozwa, ntushaka ntubivuga, kandi niyo nzira yonyine isigaye. Gerageza ukunda ukuri, urebe uko wadukiza, kandi n'inzira y'ukuri izatugeza kure, kandi n'inzira y'ukuri izatugeza kure. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho, kandi kiyogoje isi yose, kandi kiyogoje isi yose. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho, kandi kiyogoje isi yose, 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 kandi kiyogoje isi yose. Ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera. Nyamuneka muntabare, nyamuneka muntabare. Na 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 na. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, iki
ikinyoma kigumye inoho kandi kiyogoje isi yose, kandi kiyogoje isi yose. Sinabuze uwo mbwira, nabuze uwo nizera, ukuri kubaye ingume, ikinyoma kigumye inoho kandi kiyogoje isi yose, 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 kandi kiyogoje isi yose. Ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera, ndabona gifashe intera. Nyamuneka muntabare, nyamuneka muntabare. Na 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 na.